Shalom, shalom, bwoko bw'Imana, Yesu ashimwe cyane. Haleluya, ndabaramukije mwese mu izina rya Yesu Kristo. Imana ibahe umugisha gukomeza kubana natwe muri morning prayer, isengesho ryo mu gitondo. Nk'uko bisanzwe muri kumwe nanjye Arsene Ndikumana. Turashima Imana yaduhaye ibihe byiza byo kubana n'umukozi w'Imana, ubwo twagiye twiga ijambo ry'Imana ryiza riduteramwo intege, ritwibutsa ko Umwuka Wera akomeza kubana natwe mu bihe byose, mu bihe by'intege nke Uwiteka abana natwe akatwereza Umwuka we Wera kugira ngo tubashe gushishikara dukomeza urugendo dusenga tubana n'Imana. Imana ibagire neza rero mwebwe mwitabiriye. Nanone turacyakomeje kubana nawe kuri uyu munsi wa nyuma duseza icyumweru cyacu. Ndizera ko Uwiteka aza kutwuzuza Umwuka Wera, aza kutwuzuza imbaraga ze kugira ngo tubashe gukomera, tubashe guhanga amaso Imana. Imana ibagire neza, twinjira mu bihe byiza by'ijambo ry'Imana hamwe no gusenga. Amen. Igitondo cyiza kuri mwese mudukurikiye mu izina rya Yesu. Imana ibahe umugisha. Turashima Imana ko uyu munsi ari umunsi wacu dusoza kino cyumweru dusangira ijambo rivuga ngo niko Umwuka Wera, niko Mpwemu w'Imana, niko adufasha mu bihe by'intege nke. Haleluya. So uyu munsi reka dusome mu Byakozwe n'Intumwa, ibice byaho, igice cya mbere umurongo waho 8. Bibiliya iravuga ngo icyakora muzahabwa imbaraga Umwuka Wera nabamanukira, kandi muzaba abagabo bo kumpamya i Yerusalemu, Yudaya yose ni Samaria no kugeza ku mpera y'isi. Amen. Haleluya. Hano ijambo ry'Imana tubwiye ngo cyakora tuzahabwa imbaraga, cyangwa tuzahabwa biriya cyo tuzohabwa ubushobozi. Haleluya. Mwe muyera natuzaho, Umwuka w'Imana natumanukira, tuzaba abagabo bo guhamya ukuri. Iyo ijambo Yesu niwe yavuze amagambo ngo muzaba abagabo bo kumpamya. Iyo Yesu avuze kumuhamiriza, Yesu ubwe ni ukuri. Ushobora kuba mu buzima bwawe ubaye mu buzima nawe unanirwa guhamya ukuri, unanirwa kugaragaza Kristo, unanirwa kubwira abandi ubutumwa bwiza, ufite intege nke zo kugaragariza abandi Kristo wizeye, ufite intege nke zo gusobanurira abandi iby'agakiza. Ariko Bibiliya ivuga ngo muzahabwa imbaraga Umwuka Wera nabamanukira, Mpwemu Wera nabazaho. Uyu munsi niwakira imbaraga, niwakira ubushobozi bwo kugaragaza agakiza mu buzima bwawe, kubwira abandi inzira z'agakiza, kubwira abandi Yesu Kristo, kubwira abandi gusengana nabo. Haleluya. Rero ndagusabira, ndagusengera igitondo ngo wakire ubutware n'imbaraga z'Umwuka Wera, ngo muzaba abagabo kumpamya, muzahamya ukuri, uzaba umugabo wo guhamya imbaraga z'Imana. Umwuka Wera naza mu buzima bwawe mu izina rya Yesu. We wamenye Imana, ntiwihererane ayo makuru meza uyabwira abandi. Wewe ufite isoni zo kubivuga, reka Mwuka Wera akuzeho ubashe kubihamya. Wewe ukigendera munsi y'ikinyoma, munsi y'ubuzima burimo ikinyoma, Mwuka Wera akuzeho nawe umugabo guhamya ukuri mu izina rya Yesu. Mwuka Wera akubohore ku mugozi w'ikinyoma, ku mugozi w'icyaha. Uyu munsi dusoza, reka Mwuka Wera akubohore, reka Mwuka Wera akubohore ku cyaha, akubohore ku nyota y'isi, agushoboze guhamiriza Kristo, umuhamirize ku manywa, umuhamirize nijoro. Ndabibutsa Kristo yaravuze ngo uzagira isoni zo kumuhamiriza imbere y'abana b'abantu, nanjye nzagira isoni zo kumuhamiriza imbere ya Data n'abamarayika. Haleluya. Ndagusabira Umwuka Wera kubasha guhamiriza Kristo ko ari umwana, ubivuge mu mahanga, ubivuge imbere y'abatamwemera, ubibwire abamwemera, ubyamamaze ubutumwa bwiza, uhamye ukuri wamenye inzira z'Imana muri Kristo Yesu, uzigenderemwo. Imana ibahe umugisha mwese twabanye muri kino cyumweru, twagiranye ibihe byiza byo kwakira imbaraga z'Umwuka Wera zidufasha mu ntege nke. Buri ntege nke zose waba ufite nizo tutavuze mu izina, niwakira Umwuka Wera kubera igisubizo muri zo mu izina ry'Umwami Yesu Kristo. Imana ibahe umugisha, muhahe muronke, mugirigwe neza, mubone umugisha. Ndabasabira kuyoborwa n'Umwuka Wera muri byose mu izina rya Yesu w'i Nazareti. Imana ibagirire neza, mwakire Umwuka w'Imana. Murakoze cyane. Haleluya. Imana ishimwe cyane kubw'amagambo meza, kubw'icyumweru cyiza twagize. Wewe utashoboye kubana natwe iminsi yose, ndagusaba kugira ngo uze gusubira inyuma. Uze kureba kuri YouTube channel, indirimbo, inyigisho ziba ziriho n'izindi zagiye zitambuka zitandukanye. Ndizera ko uza guhabwa umugisha. Wibuke gukora subscribe kugira ngo ukomeze guhabwa inyigisho zindi n'andi masengesho tuzakomeza dukora. Imana ibagire neza. Niba hari icyifuzo cyangwa se ikibazo ufite, ushobora kutwandikira muri comment ukatubwira icyifuzo cyawe, kugira ngo Uwiteka akomeze kudushoboza kubasubiza, haba kubasengera cyangwa se izindi nama mukeneye, cyangwa se kutugira inama, byose biremewe. Imana rero ibagire neza. Turabashimiye mwebwe mwabanye natwe muri iki cyumweru, kandi mwabashije gusangiza abandi izi nyigisho. Imana ibagire neza, Imana ibakomeze, mugire weekend nziza, mwarahezagiwe. Shalom shalom.